Amazi aragera akubita kuri plafond, aramanuka. Umukiriya ahita avuga ati: "Yo po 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 po." Ahita avuga ati: "Gira icyo unsaba, urashaka iki?" Umwana amaze gutuza ahita amubwira ati: "Ndashaka kujya muri green lounge." Ehe. Umukiriya ahita avuga ati muri, ahita abwira ati: "Muri green lounge harimo nde harya buri?" Ngo harimo Brian na bya, ngo harimo Muyango na bya bihomora, ngo bya Brian, bya bitinganyi bicubita, urabizi nyine. Ahita avuga ati: "Umva," ngo tubivanemo. Umugabo akomeje kumwita ngo yitwa Bosco Deka, niwe ni Bosco? Yeah, ni Bosco. Okay, bari kumwandikamo Ubwo hasi. Norbert ntabwo namushyiramo. Ubwo ubu nyine ba kenshi ntabwo barimo kumva ukuntu uwo bita Norbert azamo. Okay, turaza kumwumva. So umukiriya yabwiye Philipita ngo: "Ndashaka Muyango." "Uramunzanira, ntabwo umunzanira?" Ati: "Ndamuzana, boss." Pati kope muzamure. Muzamure. Pati wahageze? Okay, nguyu yaje, twakomeje. Ati: "Nzanira Muyango." Ati: "Uramuzana, uramuzana?" Icyo kintu ndagikora. Atumye Philipita. Yatumye Philipita. Philipita abwira umugore ufite umugabo. Umugabo ninde? Kimenyi. Kimenyi yivi. Oh. Philipita amubwira ngo: "Uno muganga aragushaka kugucumita." Uretse gato, yababa we, tuguteze amatwi. Urabyemera, ntabwo ubyemera? Uriya mwana yacumitaga nk'isazi kuva high school. Ibyo ntabwo bimureba, pfa kumuha ikiraka cyamuteza imbere. Anyway, by the way, ntabwo bivuze ko uriya mukobwa adakunda umugabo we, ariko nyine ikiraka cyo gucumita nacyo ntabwo agisubiza inyuma. Umugabo yaravuze ati: "Se urameza umupura imbere y'uko nza?" Nako uranyohereza ifoto y'umupuri. Yababa we, Philipita yatanze pasi. Hanyuma umugabo aravuga ati: "Ariko mbere y'uko uza uranyohereza ifoto." Ni ukuvuga ngo mbere y'uko njya kurya ndabanza ndebe ibicuruzwa. "Urabyohereza, ntabwo ubyohereza?" Umukobwa aravuga ati: "Genda byohereza." Asendinga nudes. Ndapfuye. Arimo akozamo intoki. Byose ndabifite, ndabifite. Are you kidding me? Mbera muri ya chat yose. Na undi muntu ubifite n'uwo bita DJ Sonia. Na Philipita arabifite, kuko Philipita niwe bacagaho. Mu magambo make, Philipita afite umupuri wa nuza wande? Wa Muyango. Wa Muyango. Na Soni akagira umupuri. Nawe arawufite, nanjye ndawufite. Reka, urabizi ko uri role model. Eh? Urabizi ko ngufata. Njye nta bintu by'ubu role model nshaka kubona, si bro, njyamu myself. Reba. Nababwiye mwanga kumva, igihe kizagera mu nyumve, mu nyubakire sitade ahantu muri Kigali, nta kindi ndenzaho. Iyo foto nkoherereje wayibonye? Okay, bese God, no. Umva. Yo! Ya message nkoherereje munsi yawe ariko urayirenga. N'ibiki, man? Uretse aho ngaho uri mu kanya uhereye wa Kigali ngaho ndi. Oh my God, oh my God. Okay, turaza gusubira. Oh my God, oh my God, bro. Nta kintu kimwe gisigaye. Man, ndimo ndababara buri munsi, man. Buri kanya ndimo ndababara, bro. Manza. God damn it. Umva se, manza ubinsoreze. Reba message, reba ibintu manza nsubiza icyo kibazo nkubajije. Urabukoze, hanyuma utugaruke tugutega amatwi musharinge live. Ngira murumva ko inkuru The Cat we inkuru araza akayivimuza. Nta byo kunyura iruhande. Manza Ese muhe ijambo Patikope? Patikope, manza turangirize The Cat, ndagusabye. Manza. Oya, nta icyo avuga. Patiko, nagusuhuje, uraho? Fungura mic yawe. Urakomeye? Ndaho, ndakomeye musa. Twishimiye kubana nawe. Uyu mugabo nyiri Green Lodge bamwita nde? Amwita Bosco. Yagize arahwaga ureba. Kuwureba. Nibyo ngibyo, ari nako nyine niko Muyango yageze hehe muri Green, niko yageze muri Green Lounge nyine.